Yesu nashimwe. Tumaze iminsi dusenga Imana, tukabona irimo iratwereka ibintu by'iwanyu cyane. Mukwiye gusenga cyane. Oya. Nanjye nta wajyaga mutekamutwe wavuga. Ugira Bibiliya. Ibyo ni ugusebanya kw'abantu b'iyi minsi, kubera ko shitani yaganje mu isi. Abantu bose basigaye bafite ibintu by'ibishitani, ntamenya bifite imyuka mibi. Ariko mutege amatwi mwumve icyo umwuka abwira amatorero. Urumva, icya mbere, ijambo ni iri: umuntu uzaza akakubwira ijambo ryanditse aha, twese turaryubaha, nta muntu ujya uritinya. Vuga ibyo ushaka vuba akakajya ku ijana. Uretse wumva Imana, wumva umwuka w'Imana uri kuncamo. Ntabwo ari ubu njye mureba hano uku nguku, ntacyo ndicyo, ndi mu mwuka w'Imana. Ubu se kugira ngo ukuntu Imana yacu ikora, mubwire ibintu madamu wawe afite hano. Afite iki? Afitemo inkweto mo hano, akageramo telefone. Umugore utabigendana. Wimbwira nawe mwana, mwana w'Imana, twese turi abana b'Imana. Umugore ubigendana se bose umubwire ko harimo n'amafaranga atukura, mufitanye ukwizera na kuki ubundi agutwaza amafaranga gute? Ndimo Imana ngirira icyizere. Rero ikintu gihagarariye ibyo byose, umwuka mamanya n'Imana yanjye nsenga, wambwiye ngo ibi bintu byose umuntu ayibahaye birimo imyuka mibi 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 mibi, kuko babikuramo ibintu by'ibishitani birara bijegeza amabati nijoro, ukumva amabuye arakubise ururungu bararararara hejuru y'inzu. Birimo imyuka mibi cyane. Utarebye neza woza umbaza ngo wanamike uri umugabo ntiyazabyara, kuko ibishitani biragotagota bikazenguruka. Ariko kubera ko Imana yabibutse, oh Mana nushima, Imana yabibutse, ubu ngubu Imana yabagendereye. Umwana w'Imana, imfura na se baranga, Imana yabagendereye. Ubu none Imana yambwiye ngo nze mumpe ibi bintu byose mufite, ngewe nzabijyane imbere y'Imana, shitani nizivamo nzayibagarurira. Urabimuhereza. Gira Niba ari byo koko. Iri jambo ry'Imana dushingira mu kwizera. Bimuhereza. N'inkweto zanjye. Yazane yose, dushingira mu kwizera. Bimuhereza, agenda bimuhereza. Birimo shitani byose, rekura. Birimo shitani, mwana we, reka shitani. Harimo abadayimoni. Nta kinarayesu. Gifite n'ikibara cy'ibintu by'ibishitani. Shitani erega, ariko si uwo mukozi w'Imana agendana Bibiliya gute, marete zihari? Ariko iki kirimo shitani, kirimo shitani pe. Ushyire umutima hamwe, njye ngiye kugenda. Ubu tugiye Nzasenga. kubyara. Umwana n'abana barindwi bazaza. Yewe chérie. Urumva, naho ubundi mube maso, musenge Imana, mukorere Imana. Turi mu minsi mibi, urumva, turi mu minsi mibi. Ibidayimoni byari byarabazengereje mu rugo, ntabwo ari ibintu Jean urumva? Pasiteri, man. Umwuka w'Imana. Nanjye niwe ndi kubona. Umwuka w'Imana. Si wese wandiye ejo? Mwegere kureba. Neza neza. Ejo se wandiyera? Nanjye ndabona asa nkaho. Se wandiye? Oya, uwo ntabwo yari yambaye amarinete. Umutubuzi se batubuzi. Umutubuzi, chérie we, bari banjyaniye igikapu harimo na telefone. Chérie, tujye kubareba, bajyanye na telefone. Oya, tugende. Ibintu binini bishaka. Birukeho, chérie. Oya, bihorere. Na telefone yanjye barayitwaye n'aya mafaranga. Nzajya nitwaza Namufashe. Nanjye ndashaka. Nzajya nitwaza birangiye tureba. Ahubwo tuzajya twiriraho. Hari nangahe bantu bari bana araturiye, araturiye. Iyi ni iyande? Iki ngiki ni kimwe. Iyi ni iyanjye. Ku modoka. Iyi ni iyanjye. Kiriya kintu cyawe cyo Sinjye nahibye se. Ushaka kutwiba wowe. Njya kwinjira. Tubanze tuvugane amafaranga, uretse gufata, buretse. Banza. Sijya pasiteri. Nta mwana ugira witonda, nta mwana ugira. Mabira yanjye iyi ni itugo. Ejo se nazibisha iyi marete ndayitwara. Iyi marete twese. Sinzarongora se niba ibiri izashaka mwana uzasubire iyi marete rwose.